Kuzaba umwana mubi cyangwa se nkababara. 小满， Ziyawo. 最新消息， Ariko mfite amakuru nyine, ubushize baravuze ngo wowe ngo na Zuwani ngo hari ukuntu ngo muba mumeze nyine, ngo mufite ukuntu mwiyumvanamo. 放心了， Ibyo bibigiraho ikibazo. 说有很多 Nanjye narabyumvise, ariko numvise ari amakuru y'agatangaza. Ariko genda isiniya, ntago bajya bapfa kumvuga ibintu bitari byo. 小子， Karabyuka. 姐， Zuwani. 你信不信？ Uratekereza ko 把你重新挂上去。 Ngewe wa mugingo ntakongera nkagusubiza hariya hejuru, nakongera nkakumanika? Buretse ntumanike, mbabara, ndakwinginze, ndakwinginze. Karamuhabura. Ngaho komeza umbwire. Ukuntu kicaye wagira ngo ni ingagari kazi, arimo aragahana umunyenga kubera kamutabaye. Ntibyatinze ye, hano hari umutaka mwana wanjye, akira nawe imvura itazajya ikunyagira, kaje gupakira. 创可贴这些药， Akira n'imiti, wenda uzajya wivura nuramuka ugize ikibazo, ni imiti y'ibanze ni 吃的辣酱， Akira na ka gasosi ukunda karimo aho, nakagupfunyikiye. 辣椒 Papa, ibagirwa iby'isosi, nta sosi nkeneye. Ubu si isosi imenetse mu gikapu. 方便，哪儿都有， Gusa ntabwo ubona yuko ndaza kuyigura, ntacyo aho ndi 地方 bugere. 也有卖的。 N'imiti nta kibazo, ndayisanga ku ishuri. 来啊， Ngaho aka gasosi kihorere gasigaye, reka ndebe ikindi kintu naba nibagiwe uri buze gukenera. Kari gupakira, kagiye kujya ku ishuri. Wari wibagiwe umusego mwana wa. Akira umusego uzawujyana utazavunika ijosi. 这再换个人，你更 Wenda aho ugiye wasanga nta musego uzasangayo, utazarwara igikanu. 啊，你看，干劲儿。 Papa, ariko biratwara umwanya munini mu gikapu. 行了行了， Kandebe ikindi waba wibagiwe. Mugenzi se yita ku mwana abamuhangayikiye. Hari ikindi nari nibagiwe. Za hano, terura n'agafoto. 这个你带上， Akira n'aka kajyane. 这是咱们仨这张照片。 Aka ni agafoto k'umuryango, ntukibagirwe. 你这头一次出远门啊， Wibuke ko ari ubwa mbere ugiye kujya kure yo mu rugo, ndetse n'ubwa mbere ugiye kujya kure y'ababyeyi. Agafoto kariho we na nyina na se. Ari aho. Nari nibagiwe. 自己被子了。 Yewe, uzi ko wari wibagiwe uburingiti? Wari wibagiwe uburingiti, akira rufuko. Papa, iki kintu ntagitwara, nta mwanya usigaye, mbabarira. Izi yaramupfunyikiye n'ikiringiti cya rufuku. Ntugire ikibazo papa. 你看爸爸也没请下假来， Sawa mwana wanjye, ngaho tuzongera tubonane, kandi uziyiteho mu rugendo ugiyemo. Erega humura, na Zuwani turajyanye na Zani. 给你做打算呀。啊，还有东西， Hari ikindi kimwe, hari ikindi. Muzehe arimo aribagirwa ibintu byose agiye kumupakirira. Sinzi ngo umwana arabitwara muki, arabitwara he. Kagiye kugenda kajya kure yo mu rugo. Hano yari yibagiwe ka kajenda ke ajya yandikamo inkuru, ka kagenda agendana. 不知道左岸回来了没有？ Ariko ntago nzi niba Zuwani wenda nawe ari buze tukajyana, simbizi niba ari busigare, niba tujyana. Mugenzi aramukunda, abamutekereza. Fata agatabo ke agatsimba hakuno. Tugaruke hakuno sasa, hano ku mwana w'ingagari afite se w'umukire mwana wa. 这东西都收拾好了， Wapaka imizigo yawe yose? 我明天临时要去你们学院的附属医院， Ejo turi mu nama, nabonye ugenda bitunguranye. 机票我都给你买好了。 爸， Baraza kujyana rero kugira ngo 已经买好了。 ngutegere n'ikihe tujyane. Mugenzi nawe wumva umugabo yita ku mwana we ku buryo ashaka no kumuherekeza. 哎， Papa, nazanye itike ya gari ya moshi, ndaza kwijyana. 多好的事儿！ Oya, ndakohereza ntacyo, ugende ntugire na kimwe wibagirwa utagira. Papa, uretse gato iminota 30 mwana wa. 我已经到学校了，小马。 Tangira kwibuka mugenzi umukobwa amubwira ati ndi ku ishuri ndetse ndi kumwe na bagenzi bawe. 早上8点的火车。 Ese basi waza tukajyana? Ese arashaka kumuherekeza, yamaze gukatisha itike ye kugira ngo yijyane. Agiye muri universite ya Nandu hakuno yaryamye, yanaryamiri. Ariko se ziyawe mwana wa mwa mukobwa wa ere se mwana wanjye wo muri universite, nicyo gihe ngo ubyuke, mfite kujya gufata gari ya moshi kuri sitasiyo. Fata n'imizigo yawe ugende. Yewe, saa 12 zageze, nakerewe. 那个爸爸看错票了，咱们 Gera vuba, byoke mwana wa, naguteguriye nako kurya, tugende. 7点。 啊， Erega ni saa 1 eh. 展月怎么办？ None zanga ari he? 展越展越的， Buriya kiriya kimara cyihorereye. 咱就不去。 Erega kiriya wabona uri bunagisangeyo. 你到了学校没事 Si。ngombwa ngo mujyane wa mwana we. 我先把箱子。 Ngwino, ngwino ngo twaze tugende, uransanga hanze, sange hanze amuherekeze ku ishuri. Agiye he? Muri university, agiye kwiga university. Numvise Kidama ajya ambwira ngo ni university, ngo avuga ngo icyongereza cy'abanyamerika, ngiye kwiga university. Yanze ko yakagiye kwiga n'abandi banyeshuri ni benshi.